Nero tugiye ku bintu byose nagaragaje nkanagenda no kubushakashatsi bwimbitse nakoze umuntu wujuje ibisabwa amafaranga yabona bitewe na views 1000 n'amafaranga. Was good YouTube ndabasuje mwese aho muri host kwice the trending 250 online. Wait a minute. Okay, amazina ni Dash Vincent, reka tujye tunatangira video yacu vuba vuba. Rero bitewe na video mperutse gukora igaragaza abayoutube binjiza amafaranga menshi mu Rwanda, abakunzi ba The Trending 250 bagiye bambaza ibibazo byinshi bitandukanye, ahanini bambaza uko views 1000 mu manyarwanda zingana. Kandi murabizi ko niyemeje ko nzagenda nsubiza ibibazo mugiye mumbaza, yaba ahangaha si ku comment section ya YouTube cyangwa ku zindi platform zanjye zigiye zitandukanye. Rero uyu munsi ngiye kuvuga kandi nanasobanuye neza kuri ibibazo mubonye bagiye bambaza. I would like to see it. Okay, ubone mbere na mbere mugomba kumenya ko video zose mubonanga ku YouTube ntabwo ariko zose umuntu azishyize abona amafaranga. Hari ibindi bintu byinshi YouTube igenda isa, wenda nzabikoraho mu yindi video. Ariko iby'ingenzi nababwira ni uko ugomba kuba wararengeje abasubscribe 1000 ndetse n'amasaha abantu bareba video zawe yararenze 1000. Urugero nabereka nk'uno muntu yagize views 1,301, urumva ari nyinshi cyane. Ariko ikibazo yari afite abasubscribe 352, bivuze ko nta kintu na kimwe yigeze akura muri ino video nubwo yagize amavidiyo menshi. Ikindi mugomba kumenya ni uko amafaranga YouTube itanga bitewe na views atagenda angana. Bivuze ko amafaranga YouTube yagena Afrimax TV kuri views 1000 atangana nayo YouTube yagenera cyangwa yagenera undi muntu utangiye YouTube ejo bundi. Wakibaza impamvu y'ibyo ngibyo, hari ibintu bita adverts cyangwa odds iri kureba video bujyarigiye uhita ubona nka tablo igiyemo itari ijyanye na video, cyangwa ku rundi ruhande ukaba uri kureba video ugahita ubona amasegonda 5 atangiye kwibara bakaguhereza shuwayo ukanda skip cyangwa ukakareka. Rero ibyo byose aba YouTube babikora kugira ngo bamamaze. Iyo wakanze kuri izo video hari amafaranga bagenda bagenerwa bikazamura amafaranga bahabwa bitewe na views. Ikindi bagenderaho kandi cy'ingenzi ni uburebure bwa video ushyira kuri YouTube. Ni nayo mpamvu ujya ubona YouTube channel nyinshi muri uru Rwanda zigenda zishyiraho video zirengeje nk'isaha cyangwa iminota 50 cyangwa iminota 45. Niyo mpamvu nyamukuru. Birumvikana ko umuntu ukora video zireshya gutya amafaranga YouTube yamugenera kubera views 1000 atangana n'ayo umuntu ukora utu video buto akadushyira kuri YouTube. Rero tugendeye ku bintu byose nagaragaje nkanagenda no kubushakashatsi bwimbitse nakoze umuntu wujuje ibisabwa amafaranga yabona bitewe na views 1000. Nk'uko mbikesha urubuga rwa businessinsider.com, ni amafaranga 1,290,000 by'amanyarwanda bingana n'idolari 1,37,000 by'amadolari y'amanyamerika. Ariko ibi ntibikuraho ko ari nk'umuntu wasanga yinjiza nk'10,000 cyangwa 15,000 by'amafaranga y'u Rwanda bitewe na views 1000, nk'uko nagiye mbibasobanura neza mu ntangiriro za video. So guys, mwakoze gukurikirana ino video. Abashaka kumbaza ibibazo mugende muri comment section, mumbaze nzagenda nsubiza. Kandi ikindi nimba uri mushya kora subscribe kugira ngo uzagende ukurikirana ibintu bitandukanye kandi bigezweho.